basuhuje inshuti bakunzi babaho neza uyu ni wa mwanya w'ubuzima uyu ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho neza kandi akabaho afite amagara mazima ari muzima bahaye ikaze rero aho muherereye hose mu mpande z'isi njye basuhuza ndi mujyanama w'ubuzima nk'ibisanzwe ntangira nifuriza umuntu wese wamaze gukanda kuri sabusikarayibe umuntu wamaze gukanda kuri iyo nzogera ya notifikashoni kugira ngo ajye adukurikira gatanu kuri gatanu nongera kwibutsa umuntu wese wamaze gukanda kuri sabusikarayibe kugira ngo atazongera kuyikandaho ari benshi baba batabizi uko dushyizeho videwo agakanda kuri sabusikarayibe uko dushyizeho indi akongera agakandaho ugasanga aho kugira ngo abe ari umwabone wacu ahubwo ugasanga yikuyeho ni ukuvuga ngo iyo uyikanzeho rimwe uba ukoze sabusikarayibe iyo wongiye kuyikandaho uba wikuyeho aka nako nta inshuti zanjye mwese muba mugomba kubimenya uyu munsi by'umwihariko ndashimira abantu bakomeje kutwereka ko turi kumwe kandi badukurikiye gatanu kuri gatanu ndashimira mwese mwohereje ubutumwa ndashimira mwese mwatugejejeho ibyifuzo byanyu ndashimira abanditse badusaba umuti twabagezaho akaba ari nayo mpamvu tugiye gusubiza bumwe muri ubu butumwa hari umukunzi wacu rero wari watwandikiye atubwira ko akunda kurwara mu mihogo akababara mu mihogo yamira akababara uyu munsi rero ntuzaniye umuti uvura umutwe ibicurane inkorora ndetse no kubabara mu mihogo ariko mbere y'uko mubwira umuti nk'uko mumaze kubimenyera ndabanza nkareba ese ni iki cyaba kigutera ibi ngibi dore ibyo ugomba kwirinda mu gihe waba ukunda kurwara umutwe inkorora ibicurane no kubabara mu mihogo inkorora ibicurane anjine ni indwara ziterwa na virusi icyambere rero ugomba kwitondera ukakineka neza ukakimenya ugomba kumenya ngo ubabara mu mihogo byagenze gute hari abantu banywa amazi yo kuri robine adatetse yamara kuyanywa agahita afungana akarwara giripe ndetse agahita arwara na anjine hari n'abantu baba baba mu nzu zifunganye ugasanga umuntu abyutse mu gitondo adahumeka neza ari no kubabara mu mihogo hari n'umuntu utangira kubabara mu mihogo ari uko anyoye ibintu bikonje cyane ni ukuvuga ngo rero wowe ugomba kureba muri ibi bintu ukamenya ngo nababaye mu mihogo byaraye bigenze gute kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza iyo virusi igutera gukorora iyo virusi igutera kubabara mu mihogo iyo virusi igutera umutwe udakira ugomba gucunga ukamenya neza ahantu iyi virusi yaturutse dore rero ibintu by'ingenzi uzirinda mu gihe ufite iki kibazo kuvuga usakuza no kwikokomora buri kanya byirinde cyane kuko iyo ufite iki kibazo byangiza inyama zo mu muhogo irinde kunywa ibintu bikonje hagarika kunywa itabi burundu gerageza kuba ahantu hari umwuka uhagije niba ufite n'inzu ifunganye ufungura amadirishya kugira ngo umwuka mwiza winjire ndetse n'umuyaga bigufashe kunganira imyanya y'ubuhumekero bwawe jya unywe ibintu bishyushye wirinde kunywa ibintu bikonje cyane by'umwihariko ubonye icyayi cya tizani byagufasha cyane iki cyayi ukuntu giteka ntabwo ushyiramo amajyane ucanira amazi yamara kubira ugashyiramo uruvange romari teyi umwenya no mu cyayi cyayi cyamara gushya ugiye kukinywa ugakandiramo indimu ubaye ufite ubuki akaba aribwo ushyiramo mu cyimbo cy'isukari ahangaha uba ukoze umuti mwiza cyane icyitonderwa iki cyayi kiba umuti iyo ubabara mu mihogo gusa nta yindi ndwara urwaye rero muri iyi minsi hari ikibazo cy'abantu bari kurwara inkorora na giripe bya hato na hato bitewe n'ingaruka z'inkingo za kovide hari abantu bari basanzwe bifitiye amagara make ku bantu bari basanzwe bifitiye ubuzima butari bwiza cyangwa ku bari barwaye izindi ndwara rero inkingo za kovide zabagizeho ingaruka bigatuma bahora barwaragurika dore rero umuti uzakuvura inkorora na giripe umunsi umwe gusa ukikomereza gahunda zawe ufata ibibabi bihagije by'umuravumba hanyuma ukabironga neza ukabikorera isuku ugafata tangawizi nawe ukayironga ukayikorera isuku warangiza ukabikata duto duto ugakata tangawizi mo dutoya ugakata n'umuravumba nk'ukata imboga warangiza ukabishyira mu gasekuru ugasekura byamara kunoga ukabifata ugakamurira ku kiyiko ukanywa ikiyiko kimwe mu gitondo ikindi saa sita ikindi nimugoroba umunsi umwe gusa giripe iba yashize wasubiye no mu kazi ariko urakomeza ukawunywa ukarangiza iminsi itatu murakoze cyane rero mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima worambifuriza kugira ubuzima bwiza worambifuriza kubaho neza uhora mbifuriza kurama no kuramba no gutera imbere mu byo mukora byose hanyuma ndakwibutsa ko niba wifuza kugira ubuzima bwiza niba wifuza kugira umubiri uzira indwara umubiri ufite abasirikare bahagije umubiri ufite ubudahangarwa nakubwira ngo koresha sipirilina sipirilina ni ikiribwa muti kizagufasha gukira indwara zose wari ufite mu mubiri wawe by'umwihariko ku bantu bageze mu za bukuru bafite ibibazo by'imitsi bafite ibibazo bya diyabete sipiririna igabanya isukari ku gipimo cya mirongo irindwi ku ijana kandi iyo utangiye gukoresha sipiririna aribwo ucyatakwa n'indwara ya diyabete ishyiramo burundu ugakira ukamererwa neza sipiririna kandi ifasha umuntu waba warigeze arwara kovide kandi nawe urwara ibicurane bya hato na hato ni inkorora ya buri gihe ushobora kwifashisha sipirina kuko sipirina yongera ubudahangarwa mu mubiri sipirina izamura abasirikare b'umubiri by'umwihariko ku muntu ufite ubwandu bw'agakoko gatera sida uyu muntu nawe iyo akoresheje sipirina abasirikare b'umubiri barongera bakiyongera hanyuma umubiri we ugakora neza bikamurinda kurwara sida ariyo izamura ibyuririzi ariyo ituma umubiri ucika intege agapfa imburagihe ikindi nakwibutsa rero ni ugukanda kuri sabusikarayibi cyangwa sabone niba ari ubwa mbere udukurikiye niba ari ubwa mbere uduteze amatwi bikore kugira ngo utazajya ucikwa ni byiza tuba turi kugutegurira byagufasha kubaho mu buzima bwa buri munsi umunsi ku wundi hanyuma niba wifuza kwivuza cyangwa kugira icyo usobanuza cyangwa kwisuzumisha wahamagara kuri zeru karindwi icyenda rimwe cumi na gatandatu icyenda gatatu makumyabiri na karindwi murakoze cyane mureke tuzasubire ubutaha